Koko Mana, iby'uru rugo koko nzabivamo, ariko nta kundi. Ese nagira ngo nta gushaka gushaka nabi? Ewana, ya cupa rya ridanje twite umutima bihaha rwagashya. Karame, karame. Iki akubitwa n'inkuba kungo ki? None se zikoze iki kugira ngo mundore? Nkaho wakaje ukavuga ati reka nakire umugabo wanjye, ariko sha zagusubiza ubushinjajwi iri cyangwa? Ese wari kubimugaragaza ko twitaba koko? Hanyuma ndabona ka gacupa aho n'ababesha batantera umwakure mwakure gira n'ingoga. Bya biyoga unywa se nabimennye nese? Biriya biyobyabwenge ubundi si ibituma urarunguka unkubita buri joro? Reka reka. Hano mvuge kangahe? Vuba hano ubu nakunoba, ubu nakunoba, nakunoba ugasanga utangiye gusakuza bagatabirora mu murenge warananiranye nkunobye kubera amakosa yawe wanjije urwego barunguriye. Ugira ute? Ibeshya unkoreho, namenye ubwenge. Wongere umva wibeshye, uhita mpamagara RIB. Urumva wibeshye, ibeshya unkore si beshya. Hagarara, hagarara inkweto, hagarara, hagarara. Ibeshye. Yihamagara nona mu rugo rwanjye nta muntu ugomba kumvugiraho. Yihame wihimane pe. Gusa abagore ntabwo tuzavuga koko. Arangoye nabi gusa ningende, reka nkubwire, urumva njyewe ngomba gufata umwanzuro nk'umuhungu, urumva utangiye kurira. Ubundi se umaze iki uretse kwirirwa toilette, yirirwa nshaka n'abacukura narahabuze agasambari gatoya akana iki? Mwiriwe, mwiriwe, yemwe yemwe. Urasanga ari RIB, ndabivuga. Bakuzigura wese. Yemwe abahari. Mwiriwe. Aho. Mata amakuru ki? Biragenda, tubafashe iki? Nari nje kureba umusanzu w'umutekano. Ese ko mbona wijimye mu maso, wabaye iki? Nta ji. Ngaho nko umusanzu ugende. Umusanzu tuzawutanga ejo rwose, umuyobozi dufashe. Ariko ejo hanyu ntabwo hajya hagera. Mwese nyine. Dore uku ni ukwezi kwanza. Mpamagarire umugabo wawe. Umugabo wanjye ari Bwira umugabo wawe niba arimo, ari we mvugana nawe. Umugabo ntawe uhari, yagiye mu kazi rwose. Naza ndamubwira, ejo tuzatanga Ubwo rero amafaranga. Twumvikane, mumazemo amezi 3 kandi mumaze kwigira ibigande muri uyu mudugudu. Urugo rwanyu nirwo rufite ikibazo. Bahaye nimugoroba, iyo birenga nimugoroba batangira raporo. Oya, umubwire, ubwo mubwire, reka mbe ngiye umubwire, ariko ntabwo turaza kureba ukuntu tubigenza, ntabwo twakomeza gutya. Nzagire kuvuka nabi, ngire gushaka nabi. Ubuse koko Mana, ubuse amaherezo yanjye ni ayahe koko? Yewe, ngwino, baje, bagiye, bagiye. Ntacyo ngukundira sha. Tujye inama rero, ijya hino. Umaze kuvuga ko ariwe ufata imyanzuro, none ngo tujye inama. Buri munsi ndakubwira ngo dushake ukuntu twabona ubwiherero, warananiye. Jya umenya ko umugabo iyo ari mu rugo, isake iri mu rugo irabika. None se kankubaze, ejo bundi batwiba, urabyibuka? Inkweto zawe bazanuye bakazijyana n'ibintu mu nzu babimaze. Ariko nari nishe umuntu. Si irondo ry'umwuga ryadufashije kugira ngo bigaruke? Iyo ritahaba biba byaragenze bite? Mbwira, mbwira. Ndavuga ngo reka reka, Marigarita nagorwa ni ukuvuga inkoni, kuvuga inkoni do. Ni taye se ni inkoni? Ariko mba nakugaburiye. Ungaburira iki se? Si inkoni? Nyamara ushatse wakisubiraho tukishyurira ku gihe. Reka rero nkwereke, rekana nabo, so wawe ni icupa. Ahubwo reka ndebe Habyarimana tujye tuganira. Ahubwo si izo nzoga zawe utahawe kuko wa mugabo nta n'ibijumba. Ceceka, ziba si. Gusa ubu koko nzababona ntacyo, njya gushaka nanjye aho nakura icyo ndya. Ushaka kwihagarikara? Mbonye umujyambiya sha, ndaburiza irera umuneke wanjye. Mbenze ku gafiriti mve kurya resitora maze ariko ari tarakamobwe. Ariko kutabira, uzi ko nta bwenge ugira? Bite byawe, nta soni? Iyo tuvuze isuku tuba tuvuze ibi ngibi. Tugishishwa duhoretse n'isuku. Ibirora wabaye uzumva ryari mbese umuntu? Reba, reba hano hafi aha ngaha nta hantu na hamwe. Ariko irakundwa, reba hano isi, ureba. Uzumva ryari? Iyo tuvuze isuku tuba tuvuze kwanza ibintu bayo yego. Abantu babyuka bakora isuku mu mwana, ntabwo ujya ubabona bari abantu bambaye amajire, uzi ko ari abantu. Urabona ariko si se. Wasanga utarishyura amafaranga y'isuku, utarishyura umutekano, ari wowe ugenda wanduza umuhanda. Kari uburinganire wagitwara ukakimbikira nawe mugore. Ubwenge bucyukira usangana n'uko ureshya uko nguko, nibura waretse gukura mu gihagararo ugakura mu bwenge. Ndababwiye. Utangiye no kunkuka. Tega amatwi nkubwire, twebwe isuku n'umutekano twabigize umuco, urabyumva neza? Nimba dufite irondo ry'umutekano ni uko hari icyo batumariye. Nimba dufite abantu badukorera isuku, ntabwo aba ari abana bacu twibyariye ngo bajye badukora tutari bubishyure, uranyumva neza? Ntabwo rero dufite uburenganzira bwo kugenda tujugunya ibintu aho tubonye. Hari puberi ku mihanda, hari ahantu hose. Ariko rero byari bumfata urugendo ubuzima ni kuva hano nkambuka nkambukiranya nkagenda hariya. Wenda se ubundi umuntu w'umugabo ugenda urira mu muhanda kubera iyo wihangana ukagera mu rugo? Ariko ni ukuvuga ngo iyo umuntu abonye icyo kurya arira nta mfura. Erega kurya nta mfura itarya, sibyo? Ariko none Uryo sha. ubu se wigeze ukaraba intoki? Uransuhuje, wasuhuje abandi bantu, tega amatwi rero. Nanjye mu byo mu muryango nigengesereye ku buryo nigeze nkora. Reba abantu bambaye amajire, uzi ko ari abantu. Urabona ariko si se. Wasanga utarishyura amafaranga y'isuku, utarishyura umutekano, ari wowe ugenda wanduza umuhanda. Kari uburinganire wagitwara ukakimbikira nawe mugore. Ubwenge bucyukira usangana n'uko ureshya uko nguko, nibura waretse gukura mu gihagararo ugakura mu bwenge. Ndababwiye. Utangiye no kunkuka. Tega amatwi nkubwire, twebwe isuku n'umutekano twabigize umuco, urabyumva neza? Nimba dufite irondo ry'umutekano ni uko hari icyo batumariye. Nimba dufite abantu badukorera isuku, ntabwo aba ari abana bacu twibyariye ngo bajye badukora tutari bubishyure, uranyumva neza? Ntabwo rero dufite uburenganzira bwo kugenda tujugunya ibintu aho tubonye. Hari puberi ku mihanda, hari ahantu hose. Ariko rero byari bumfata urugendo ubuzima ni kuva hano nkambuka nkambukiranya nkagenda hariya. Wenda se ubundi umuntu w'umugabo ugenda urira mu muhanda kubera iyo wihangana ukagera mu rugo? Ariko ni ukuvuga ngo iyo umuntu abonye icyo kurya arira nta mfura. Erega kurya nta mfura itarya, sibyo? Ariko none Uryo sha. ubu se wigeze ukaraba intoki? Uransuhuje, wasuhuje abandi bantu, tega amatwi rero. Nanjye mu byo mu muryango nigengesereye ku buryo nigeze nkora. Reka nkubwire irya nyuma nigendere, nutumva uzumvishwa n'abandi. Urumva? N'umuntu wese muzahura, yaba umuyobozi, yaba umuturage, yaba umuntu ushinzwe isuku cyangwa umutekano, urumva ibi ngibi ngiye kukubwira ubizirikane, umenye. yuko isuku ari isoko y'ubuzima, kandi tudafite umutekano n'ubwo buzima ntabwo twabona aho tubukura. Uranyumva neza, Katabiro? Njyewe reka nigende. Cyokora hari ikindi kintu ndimo kumva muri ino minsi: umutekano iwawe ni ikibazo, uhohotera umugore ukamukubita, abana ntibiga. Reka maze Njyewe nkubaze. ngiye kugutangira raporo, nta gihe mfite cyo kugutaha. Abantu nk'abe bintu mva sinabivamo. Ese ubu ni abagabo, hari umugore udakubitwa ngo umucishe akanyafu yisubireho? Yego, tubona bayica ikintu ry'umugani akanjye ubona bwo si ubupfura. Hamagara umugore wanjye, namukoye inka eshatu, ngerekaho n'ihene. Umva, yarampenze. Umva, kanisubireho nkurikize gahunda za leta. Uciye ajya areka kuvuga agatera mu iciro ry'umugani mu mudugudu. Ni ukuri ubugabo tubise bubyaye ububwa. Reka nce hariya kuri boucherie, mbanze ngure umugore wanjye ibiro nka 2 by'inyama, abone ko nahindutse.